Imurenge.com Mujavoke, today Baba named Fubsina Pakazi, Mrs. Bremer Minemke, let's in a society civil, Bakoze, Migragamzo, Trushako Tumene, Teguin, Migragamzo, Arikan Minemke, Trukne, Nama President, Wisha Mujavok, to get Mazenao, to get Mazenan, Janet Conner, a Francoise, Tego, Yogokora, Ikikin, Migragamzo. N'ukwiyamba ibita muri make ibita aho bihabi dushira niko biraguma kudusubiza habi kandi uko iminsi igenda yongera ibita bigenda byiyongera niko bigenda bitwongera bikigenda byongera impfuzi byongera n'abafakazi urumva gasika intu kiza cyo tuma abantu baguma kugisangamwa abandi niyo mpamvu twakoze kino kintu turamaganye nyine ubushobozi bwacu n'ukubungana kuko iyo tujya kugira ubundi burenze ubu tuba twabukoresheje ariko intego yo kugira ngo dukore kino kintu n'ukwiyamba ibita dushaka amahoro kuko impfubye n'abafakazi yo biyongereye ni igisebe kiba kiri ku mutima tuba dutonekaye kuko si ubuzima ukwifuriza mwundi kugusangamo ibyo byatumye tubitekereza nuko urumva mu buzima busanzwe nyine abafakazi bari bahari sinovuga ko bahagije kuko ntabahagije mu kibazo kandi ntawo kwifuza ngo umuntu amusange mu kibazo impamvu yo kugira ngo dutekereze bino urumva ibi biti cyo byasize hari abafakazi benshi batwikiwe amazu ubu ngubu uko barasa n'abaha bagenda bangara ku misozi ikigira kabiri ega bano bagabo twari twegamiye nk'abafakazi ko baragenda biyongera gupfa none se ko bahaye bapfa ariko twari dufite bakaba bagenda bongera abafakazi ko murumva ejo nahahe ejo hibi bintu harasa gute niyo mpamvu twari tuvuze ngo mureke tugire amahoro duture dutuze ari abanyamurenge ari abafurero ari abashara ababembe ubundi ibitabiza biba bikajana abagabo abasigarana ibibazo n'impfubyi n'abafakazi bagasigara bahangayika kandi impamvu ibibazo bigwira nuko abo basamye aribo bashira niyo mpamvu wenda twatekereje gukora kino kintu nyine urumva niko ubushobozi bwacu bumeze bunangana kuko iyo tugira uburenza tuba twabikoze arageze iminsi ijana mikuto nayo avuke akitabira abapfakazi benshi ariko umunsi yongera bakeya sinzi cyatumye baza ari bakeya impamvu zabiteye nyine urumva ni zimwe muri izo kuko habaye biri ahantu hatandukanye ibyo ni muri bimwe byatumye abantu batitabira cyane ubutegetsi icyo tubabwira nyine ntitubabwira ngo mukore ibitangaza ariko icyo tubabwira icyo mushinzwe ari cyo mukora muri make icyo mwahamagariwe mu murimo kuko umurimo wose utangwa n'Imana niyo mvuga ko buri ari buri gipaji umuntu agihabwa n'Imana icyo mushinzwe mugikore mukore inshingano zanyu nicyo tubasaba simenyere ko abantu bagenda bakora manifestation bagenda baririmba indirimbo zo kwamagana wenda ikintu bashobora kuba babonye ko bashobora kwamagana ariko mwebwe mwabonye mugenda muceceka sinzi impamvu mwabikoze kuri impamvu ducecetse nyine urumva ntacyo twari gukoresha tuvuga ni ikiriyoki turi mu mutima turakigendana n'uyu munsi tubirimo kandi izo zose ari n'amatoke y'intambara zihari nta mpamvu zari gutuma tugenda turirimba kuko ntitwishimye turababaye ni ikiriyo tukirimo benshi muri mwe yambaye ihuzu zirabura niyo mpamvu nyine urumva birasobanura nawe ukiriye uracyumva ibyo ni ibijyanye n'isura y'ikiriyo kuvuga ku ijambo rya nyuma ryo kurangiza abumva kino kintu kandi ndabizi ko kigenda gikora ku bantu benshi kirabababaje ni ukugira ngo mugire icyo muterera ari ku mahugurwa mwadufashiriza abo bantu kubabwira bakumva cyane kuko si amoko yose sinavuga ko ari abafurero n'abanyamurenge hari abantu bigomeka nyine bagateza abantu ibibazo bagatuma abo bapfakazi biyongera n'izo mpfuzi twaba tubuze abafite ubushobozi abafite icyo bokora icyo kintu mucyamagane abantu bagira amahoro ikigira kabiri nk'aba bapfakazi batwikiwe amazu urumva nyine gutwikirwa inzu murabyumva tutabisobanuye mwe birebire hagize inkunga yoboneka ngo badufashiriza muba mukoze imurenge.com